Ugomba kumenya ko ari umwana nabyaye. Muhira aramutse abimenye yankoraho uruhu we. Mana nzu dukora iki se? Nyine dukora iki? Kevin? Ibyo ntagenewe si ibyanjye, ntabyo numvise pe. Uzi ko bino bintu umenye uramutse ukomeje kubigira, uzi ko wanakwicwa hano. Wanapfa wanahasuka ubuzima. Kevin, uranyumvise? Kevin. Kayira. Bya bindi twakoze. Gicucu. Ese nkoze iki? Usagize umuntu twumva. None se hari ibyo wigeze wumva mvuga? Mbona ubwenge bwawe bumeze nk'ubw'ibyo navuze. Nese niba utaravuga, nese uri mu biki? Kuri ko wemere ko ngira ibanga rigenda rikamanuka mu mutwe rikagenda no mu maguru. Sharika braga ahangaha. Ubu mu mabanga yose ndayakandagira. Uzi ko n'abarumuna banjye tuvukana ibyo bintu batabizi umenye. Ibiki se? Ntabwo babizi ko ufite kujya mwana. Si ibintu byiza? Wari umunyamahirwe. Yankuraho urundi. Ntabwo ari uwa Muhire. Ese ni uwande? Warongeye? None wapfundikiye mu? Mana yanjye. Umva. Ibanga ukuzi. Ukuzi bagiye amashereka yanjye. Ukuzi bagiye amashereka yanjye. Nuko bagiye mbese mwana. Kayira. Nzakubikira ibanga. Muhire ntabyo nzamubwira nabimbaza. Nako natabimbaza. Urumva? Nukuri natabimbaza ntabyo nzavuga. Ariko ubwo nyine. Ubwo nyine urumva? Kereka ningira ibyago nkasubira ku nzoga. Iyo nanyweye kumbwira. Sugiye wahereye umpondagura. Okay, fine. Nta kibazo Kevin, ndabizi umwana. Ahubwo kamubwira. Rwose n'uwo mwana wawe tuzajyana kumusura. Nzagutwara rwose wumva utuje wisubiza umutima hamwe. Muhire naza agasanga nkiri hano nta kintu nzamubwira nabimbaza. Urumva nako natabimbaza ahako nyine nabimbaza. Ugira permis? Jewe y'indege. Nta kinyabiziga ntatwara. Jewe ntwara na za dipine none. Ngaho tugende. Nta gutwara nka buri modoka. Yakoze kivusigaye nshimisha muri iyi minsi. Usigaye nshimisha. Kagoma kiba cyagiye. Wiki? He. Ibyombo biri aha ngaho uri intumbi ntoya itabasha kubyoza. He. Iyo niyo ndirimbo yonyine uzi kuririmba ariko. Mbere cyahereye. Nk'uruba rwanyweye ubu kungana ko ngukura umwana unywa ji ntubashe gusohora n'ikipipiro wanywereyemo. Ariko ubundi mbere wampereye wajya ukabwira nyoka agaramye hariya mu mitungo ya Muhire akayikugura. Nese nagari Mwana wa. Shani stress ziba zanyisha harya ngushaka iki? Biscuit. Ushaka biscuit? Ushaka iyihese? Maria? Ne. Ayo gore girikoze warakoze we. Sibyo? Takira amafaranga ugende uyigure. Uzane ebyiri. Bakugarurire. Urabyumva? Ubanguke. Mbega stress. Sikura mwana yaranyumvise. Ariko n'ubundi amaherezo azanyumva. Ibi bintu uzumva mbona nzabyihanganira kugeza ryari. Kujya kunyuguza bino birahure cya kagoma kigize nabi cyanze kunyuguza. Ekere yaratubeshe. Yego umva babanye neza ndakubwiye ngo Keisha nta kibazo afite none ikindi. Yego nawe muhungu ngo witwa Kev uhaba. Umva babanye neza bakorana nyine bakorana akazi baba baganira neza nta kibazo na kimwe baba bafitanye. Yego. Oya, umva barishimye na nyine nabazimu n'abadayimoni n'ahandi wagiye kwerekwa. Ndatekereza ko bakubesha. Baragupfunyikiye babanye neza. Oya nyine muhire we ntabwo ndamubona. Ntabwo mama urabizi njye ntabwo njya mbesha. Muhire we ntabwo ndamubona ariko abari mu kazi niyo mpamvu. Oya. Ego nge nzajya mva nzajya mbikubwira byose. None se ma? Aldo? Aldo? Mu network ya hano none. Aldo? Humba nkumbaza. Ari wa mukobwa. Gavakunda hagati yanyu muri babiri. Mano imana. Mano imana. Mano imana. Kaje gusinzira mu ntebe kayoba aho karyama. Tesha umuntu umutwe ntebe nabura. Kaje kwisinzirizwa mu ntebe ntabwo kaza kukaryama. Atsinda gasamanye kuzungu guki kakanazi guhera gafite ukwezi kumwe nkarera nkavunikira none nyina nyihindutse ku munota wanyu umwana akuze nta kuntu nakemura iki kibazo ra undamutse nkishe dosiye ntiyabirangiye nazongera kugira icyo mpfa nakesha buriya kanza nkwereke ngaheza umwuka. Mama Raki, have. Mama Raki, uyu mwana uri kugira gutya si uwawe. Sharira. Nyine we nta nubwo buri bubizi. Kuno yabyaragiye. Okay, tuzumbwire. Noneho kugira ngo atatwumva katujyane hanze ngende nkubwire ukuntu ibintu bimeze. Ngaho mbwira Mama Raki. Niyihe mpamvu yari igiye gutuma wihekura umwana wawe koko? Shasharire wora bivuga gutya ntabyo uzi. Ubu mfite agahinda kanshengura umutima mba numva ngiye nko guturika. Niyihe mpamvu? Tuzi banze umbwire neza. Ubundi ni ikimungu mbana ku mutima kuva kera, ubu nsigaye numva noneho bingezaho. Mba numva ngiye kubiruka. Buriya wari uzi yuko Raka atari umwana wanjye ariko? Ni uwande se? Rakuriya ntabwo ari umwana wanjye buriya ni uwa Keisha. Keisha uriya nzi? Uriya uzi ugenda uzunguza amabuno, urerembura amaso. Oya ntabwo ndi kubyumva. Ntabwo wabyumva nta n'undi muntu ubizi ni ibanga ryacu. Uri kubona Keisha ni uw'iwacu mu cyaro. Yego. Buriya ni na mubyara wanjye ngo mu miryango iyo ngiyo hirya iyo ngiyo mba ntazi ibyo ari byo. Agende ajye ku ishuri atambikiza amaguru bayo bamuteye inda. Yiga mu wa gatanu. Ubwo umukobwa biziba zimwumiyeho ariko iwabo buriya ni mu bakire babaherwe babajejeta faranga. Abaraje rero aranyinjiriye ati rero wowe uri kubona ntiwiga. Ati buriya waretse uyu mwana nkamubyara nkamuguha ukamunsigaranira ngasubira ku ishuri, hanyuma nkaguha amafaranga uyu mwana akakwitirirwa. Hajemo akamafaranga rero mpita numva iyo diro nayikina. Umwana aramumpaye, yamumpaye ari mubisi, ubundi yaramubyaye ahita ampereza. Aranera aranyarira, mbese buri kimwe cyose uzi cy'uruhinja. Nuko ubwo umwana ndamureze Nyirashyana arangije kwiga, nkaho yaje ngo atware umwana we ahita ajya kuntwarira umugabo sha. Muhira ahita amutwara. Byakayisha bikomeye cyane. Buriya niyo mpamvu niyo ndi kumuramba numva namuhekenye n'amenyo. Noneho kino cyana ngo cyacyarake, nsigaye nkiranga ahita nibuka ubugome bwa nyina. Nkumva nahita mbese sinkimukunda na gatoya. None baze ko ejo bundi yancishuye we ngo nshaka kumutwarira umugabo kandi ari we wamutwaye. Keyishura amabuno. Abarerembura amaso yateretse, ahubwo se shabagize ngo namenye ukuntu yabanye na Muhire. Nagiye kumva numva ngo bakoze ubukwe. Nkajya nibaza ni Muhire wanjye se? Simbonye amafoto ngiye kubona bona ni Muhire nkubitwa n'inkuba. Singize ngo ndamubajije. Nkumva ahubwo se bagize ngo Muhire twapfuye iki? Yanjijije ko ngo nabyaye nyine uriya rake. Kandi ari Nyirashyano wamubyaye. None se kuba ufitanye ikibazo na Keisha bivuga ko wakwitura umwana w'ubugome koko? Nyine biba byivanze, stress zikazamuka, umuntu nyine akabura icyo akora. Ariko mba numva nuko byarangiza hasharira byangeze aha ngaha, mba numva ngiye kumuruka. Yewe ibya Keisha njye mbuze icyo mbivugaho, ndumiwe gusa ndumiwe. Sinzi ko inzara yakwica umwana w'umunyarwanda. Tomboro ya soro. Ha. Kera twagafataga gutya. Tufata n'ingege ukayishyira. Barabata. Kirirwa ubobocha wanjye gera. Ushaka icyano? Ushaka rufuko. Ende? Rufuko. Voham. Voham. Rufukare. Icara. Nese ubundi wowe uri? Ahubwo wowe urinda winjira mu gipangu utana komanda. Nje gushaka rufuko bahano. Rufuko bahano? Awa. Urabizi neza ko haba hano se? Ndabizi. Nje. Waramubonye? Nje kureba inkweto zanjye namuhaye. Inkweto zawe? Fata. Ibisubizo nabyemera. Uzi kuri ikigonyi. Uzi inkweto zawe. Azugunya nyine. Uzugunya nyoko. Ushaka nde? Mama mukore mwebe bintu. Ushaka rufuko. Ushaka rufuko. Ampa inkweto zanjye namuhaye. Hejuru yo kurira igipangu haza utakomanze ngo urasangamo ngo kajye bwami ngararwereze inkweto. Kajye bwami. Nge nshaka rufuko ntabwo nuri igipangu. Hanyuma wakeye hara mu muryango. Igipangu gisa gute? Igipangu gisa gute? Umutuku n'icyatsi. Kinone cyasaze. Mubujije igipangu uburyo gisa. Gifite ibara rimeze gute? Icya mbere giso icyatsi, sibyo? Icya kabiri gisa umutuku. Baraka hano dufite ibipangu bibiri birabyemera. Sibyo? Uwo rufuko rero nawe uba hano. Arahari mubwira sohokamo inkweto zanjye. Ko hano habamo patoro, hakabamo iyandigera ya yari inyishije ubundi, hakabamo n'amabuja maremare w'ivinyo. Ako mabuja araryoshye mana ya. Araryoshye wamuriye se? Wamwijeje kureba hano se ukagenda. Ni waramuriye. Hariya gushaka ngo rufuko. Nshaka rufuko bene mubwira inkweto zanjye. Ndaje mwereka. Kamukurebe. Dale rufuko we. Yambira kirahuma. Amakuru. Mama arahari? Yewe. Mama yiki ndikurira umwana Yesu. Saga kagomara. Si umugore. Ni gitongo. Unziye mu rugo kugira ute? Ntago ntabwo nemere kujya mu rugo, ntago nemere kujya gusura n'umwana. Ntago nabikwiyemye. Gusura uwe mwana? Ubu nibwo wibutse ko ari umwana wawe se? Nese akomara kuki se wigira umwaga? Ntago mfite amagambo menshi yo kuvuga, ushobora gucanga mu buzima. Nge narakwiyamye mu rugo rwanjye. Nyura aha ngaha. Aha ni iwanjye, naguhaye kari wakinjira ntayiguhaye urasohoka. Si mara twapfuye iki? Icyo twapfuye ariko urakizi. Usigaye mfitiye urwango. Nese ntitwabishoje ntabwo twabirangije. Iki twashoje? Ahubwo hindukira. Nayo mfite iyo ngiye kujya. Urahindukira ntuhindukira. Nahindukira se nkugize neko ngeje kwirebera raki narinje kwirebera umwana. Kagoma nguhamagare zimbwa ziza zigushwanyaguza ubibone. Somara kingeza aho ngera mu rugo akajya kureba. Shaha ngaha we. Ako si umugore nyura. Ako si aha. Hindukira. Hase magaraki ubu ngubu uri kugumana. Ajya hano. Si umugore kwereza no mugati. Shaha ngaha sohoka. Ntuzanagaruka. Siguka kasigira agatima. Kanya kwirebera. Ndakusenye. Nyura. Asura komeje. Ndakomeje nyura. Wagira ngo nticyumva. N'undi munsi sinzongeye kubona usunutse ubuzura ngaho kuri gate. Ntabwo urarenga. Nze nkwereke ibyo nikorera. Umva n'undi munsi ntuzangarukira. Mama ariko usigaye ugira umutima mubi. Ndamaze. Usigaye uri agatu. Ndamaze. Kanze noneho cyarakinze njye kukwereka ikintu gikorera. Mama ariko kitacu. Umva ndaje ngiye ikosora. Ceceka. Akantu kari karimo kumviriza. Wumvise iki? Wumvise iki? Vugishwa se ntabwo kazi kuvuga. Wari uri kumva iki? Ukameze n'ugutwi wowe. Ntabwo uri kumva ibyo ari kukubaza. Wari uri kumva iki? Uyu mwana uri kumuziza iki? Reka injire mu nzu. Injizwa se nyine. Wowe uteturutse. Ariko se mama Raki, kera duturanye ko ari umwana mwiza waje guhinduka. Ibyo guhinduka no kudahinduka bikurebaho iki? Ese ko ufitanye ibibazo na Geisha umwanga nibyo bishobora gutuma ugira nabwo ukubita uriya mwana kuriya? Urwango umufitiye ntabwo nsi gusa. Ako ntabwo uzi amakuru wowe. Zikaraga cyane ukuntu kaba kanesheje umutwe. Noneho kageze nubwo kaza kutwumviriza. Bivuze ngo ejo kazagenda kavuga umunwaga kawusongoje. Nta meso. Okay, ngaho mbwira. Uri Irikiza. Icyo nakubwiye ni iki? Ahubwo nawe ugabanye. Utatwinjira mu buzima. Iki kibazo ni icy'umuryango. Urabyumva Shariro? Ntabwo nkunda abantu bundi bamenyera. Ubundi se uteturutse subira mu nzu yawe. Gira vuba. Okay, nta kibazo cy'ibintu. Abapangayi b'umuntu ubundi sinjya mbakunda. Nawe biraza kuza muri bo. Ibyo dupfa ariko urabizi. Ariko usibye ko bitanakureba. Niko uvuze? Ntabwo bikureba pe. Umwana niba muhana ndamuhana. Mfite uburenganzira bwo ubundi wowe urinde wo kuza kumbuza kwihanira umwana. Injizwa mu nzu yawe. Reka tubirekere aho nga igisigaye ni ribu bukore. Ngo nde? Ngo ribu. Ariko ubugore bw'ubunyamazimwe buraguye. Injizwa mu nzu ya. Ubundi ubupangayi nkamwe muba muje muturutse. Uhohotera umwana kuriya ndeba. Wawe. Wawe. Okay, nta kibazo tubyihorere sawa. Black. Yes. Meze bite? Fresh boy. Yes. Wari waje kota akazuba se? Mba ndi hano hanze ndi kumedita kugira ngo mu mutwe numve meze neza. Aho turi ahantu heza kweli. Icyo amafaranga akora sha. Bimeze bite ku muntu udatekanye se? Boss, ubwato bwacu bwari butuzaniye ibikoresho baragufasha. What? Baragufasha. Black wabaye ute? Boss, ntacyo natari nakoze. Nakubwiye ko uba ugomba gukurikirana imari yanjye paka imajije kwambuka amazi ikangeraho ikagera muri warehouse zanjye. Urumva wa mugabo wadufashaga ntabwo uyu munsi yakoze. Rero urumva ni nta kabazo kaje moto. Ariko nyine ntabwo natageze pe. Black. Uba ugomba gukurikirana imari. Uzi amafaranga mu byo ukuntu angana? Uza urayihaza amafaranga mu byo ukuntu angana? Nari nagerageje boss wanjye. Nagerageje. Ukomeje kuba umwana mu kazi. Nagerageje. Ukomeje kuba umwana mu kazi. Ariko ndabikurikirana biratura biragaruka. Iki ni igihombo kitazava mu ntekerezo. Turareba ukuntu tubigenza. Ubwo ngubwo ngo uwo musore ntago yari ahari. Ntago uyu munsi yakoze. Iriya mbwa nayo ni kuki itavuze ko itari bukore. Nimba bayihinduriye bagiye kurahari kuki itabikumenyesheje. Umuntu aba ahagaritse imari cyangwa ashaka ahandi hantu yayinyuze. Ndaje muvugishe numve ko hari ikintu yadufasha. Muvugishe ubyite ubikurikirane kubyo yongere ikagaruka mu ntoki zacu. Genda wingora mu ntoki ariko ubundi guhubuki. Black. Isa. Umva hano. Amakuru ya wa musore uri gukurikirana iby'umugore wanjye. Wa musore Kevin. Amakuru ye. Amakuru ye ni sawa. Amakuru ye ni sawa. Ni sawa gute niyo ngwaje amakuru manyira ngo menye details zose z'ibintu ko zigenda. Uzi ko boss mabuja si bumvikana. Mufatisha rero byagorana. Again. Biragoye kweli. Black wabaye ute? Nta munsi n'umwe nagwa misiyo nguzumbwira ngo byatunganye byaciyemo. Ariko ndaza mbikurikirane biraza kwemera. Black ko naraguhaye akazi nuko nabonye uri umusore w'inyangamugayo, umuntu yakwizera kuba izi game zose manyuramo zose z'akazi byatungana. None wowe nguha akazi habe no kuza ngo mbwira ati uno munsi byatunganye uno munsi byaciyemo. Biba bisa ngo ntigerere kuri te. Mbabaro bwa rimwe ngomba kubikora. Ndagira icyo mbikoraho nanjye. Akora bize nawe boss. Nose uwo musore namuhaye amafaranga make yani ikibazo cy'amafaranga afite. Ikibazo si amafaranga, ahubwo ikibazo umugore. Rero urabizi ntago yajya gutera umugore inda atamukunda. Nawe urabizi. Umva rero. Genda ubwire iyo mbwa y'umusore. Uri kumva? Ibintu bijyemo neza, ndashaka yuko nzagaruka mu rugo umugore wanjye atwite indikitirirwa njyewe. Okay, ndaza kubikora naka. Uri kumva? Yes sir. Nimba ari ikibazo cy'amafaranga afite abikubwire vuba vuba mbere. Boss ntago ari amafaranga. Turabikora. Hoshi genda. Genda ibintu byose bikurikirana. Ariko ubundi uzakora aka kazi gute? Uzakamenyera kugira byagenze gute? Umuntu afata umwana akamukura mu muhanda akagira ngo amugire umuntu w'umugabo ariko akakomeza kujenjeka.